Abasitari bo mu kinyejana twabazani. Urarigura. Twari turishire hano ku. Niba uri muri Yesu neza gumamo. Niba uri muri Yesu twabazaniye amakoti meza. Amakoti meza, amakoti meza, amakoti meza. Kamaze nkubyinira. Amakoti meza. Ni rya koti rero naravuze nzajana mu kiroyi. Amakoti meza, amakoti meza. Imipira banjye amakoti meza, cagura, cagura, cagura. Iri nangahe ndigendera ngiye no kugenda igihe cyantaye. Ngiye kwishuri, ngiye kwiga. Ibihumbi atumva. Gura ino wagikenyera. 10,000 rwose. Rizajana n'ubukwe. Ngiye fata ni 5 twara ngayo nyine. Nanje we mureke kudusakuriza mugure natwe. Bakiriya beza, bakiriya beza. Bakiriya turabakunda. Bakiriya turabakunda. Fata agakoti keza kabaje. Wapi kino ntabwo cyambera. Ntanahereye mbunze ibintu mvuye mu mujyi. Mbere na 500 ngo kurira. Inzara kopera igiye kuza. Ambategere hano impande y'umuhanda. Unyura hano ngiye guhamagara nakutwe kandi ucuruzanyije ubute nto wajya. Nto wajya pe. Ha kamanze nduhuke undi nkora akazi. Nkora akazi. Amaboko yari yananiwe nayo. Kuboko. Okay, isaha yo gucuruza irageze. Bakiriya, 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 bakiriya beza. Bakiriya, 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 bakiriya. Umwenda w'imbe 1000 gusa. Ha, abakunda shuti, abakunda shuti. Muze gushutinga ku mwenda mwiza, mwiza cyane, mwiza cyane. Ha, aba mu bukwe, aba mu bukwe. Ha, mfite amakositimu yaturutse mu Burayi, mu Burayi. Ha, ni make make gusa gusa gusa. Ha, hano ngufitiye amakotira. Ha, nangahe? Nangahe? 5,000 gusa. Oya we, ikoti we ntajya kubera. Ndabona uri umujeni, umva tuza nkurebere. Oya uri umujeni tuza nkurebere. Z'abajeni ndazimenyaga. Aha. Ewe we. Kenda kameze neza, kamba banza ukitegereze, kitegereze. Kanje izo nkundaga ndazizi. Ku nkumi maze rero Anje usibyo ntabwo mbishaka mu cyo. Umva musore. Aka nako kuje ndajana gusenga. Ukagera kwa nyoko bukwe wahura n'inkumi zirakwikundira, zirakwishakira. Ambara neza, ambara neza. Umufashije ku gafone kanje. Sarebe kigiye kwa basigaye bari kumyakora. Ndakora smartphone ra. Sinkumi ntago wayiriyeho man. Ah bireke. Bireke. Komana. Nesa ko nangaye. Ako ni 3. Soma kano ga telefone ukayijana. Wakampa mwa. Telefone ndo nayigwanyijanaga kuri YouTube. Kareba comedy nziza rero. Ruvuvu TV. Ruvuvu TV. Iri gutwika. Wantiza nkareba nanje Ruvuvu TV. Kaburetse. Meka zanciranye. Ruvuvu TV. Meka zanciranye Ruvuvu. Uzi ibintu irimo gukora. Ndakongeza naka gakoti ndebe Ruvuvu TV. Sheri mana yanje we. None se uko nangaye. Kamagare Sheri mubyerere Ruvuvu TV. Ngira amafaranga. Allo Sheri. Hey. Urampa 3 wa mujeni. 3. Ngiye kuguhereza amafaranga 200. Wamete. Yego umuntu umwe ko mwabaye inyatsiro. Yabindi Imana yavuze. Yabindi kiriya maza yeshiri. Gandra insawra koze. Sawa sawa. 3 boss. Aya. Abastari bakunda kugira Nusura umusozi. Nusura umusozi. Kanangahe? Nusura umusozi. Kanangahe ro? Uri umusozi, rambika iyo ntebe. Abone nibagiwe. Uri umusozi. Akanangahe? Ako. Ni 30,000 we ntago ibyo rikubereye. Ntago ryakubera. Turebe ndaca. Ntago rizocoka. None si. Abakunda Iyo yo. kuba abasitari, Ntabwo ndakoze. Abakunda kuba abasitari, abaja gusaba zose kuri kuzambara wowe. Kanze ndebe urankwira niko ndamba. Zose kuri kuzambara, uyu muntu ariko ni umusazi. Urankwira niko Uyu ndamba. ntiyasazera. Ntabwo mana. Rwose ibyo bintu byose urabigura, urabigerekeranya. Oya, ndi kureba urankwira. Uyu muntu ntiyasazera. Koramo imyenda yanjye. Kandi waba urankwira leta nkwishyura. Nta mafaranga ufite. Gura niko gunkwira. Kuramo imyenda. Ntabwo niko gunkwira, mfasha. Eh, urashana guno. Umwenda mwiza, umwenda mwiza. Icyo wapi ni maregeza. Umwenda mwiza, umwenda mwiza. Abakunda Ariko niriba ndishanye. Abakunda gutembera, gutereta, abasitari bo mu Akiri kinyejana ibintu ryaza. twabazani. Ndarigura. Urarigura. Twarishire hano ko. Niba uri muri Yesu neza gumamo. Niba uri muri turabakunda, twabazaniye amakoti meza. Amakoti meza, amakoti meza, amakoti meza. Kamaze nkubyinira. Amakoti meza. Ni rya koti rero naravuze nzajana mu kiroyi. Amakoti meza, amakoti meza. Iri nangahe? Buri mipira banjegera tuzajana. Amakoti meza, cagura, cagura, cagura. Iri nangahe? Ndigendeye ngiye no kugenda igihe cyantaye. Ngiye ku ishuri, ngiye kwiga. Ibihumbi atumva. Gura rino wagikenyera. 10,000. Gura rino niryo rizajana n'ubukwe. Ngiye fata ni 5 twara ngayo nyine nanje ngiye. We mureke kudusakuriza, mugure natwe. Bakiriya beza, bakiriya beza, bakiriya turabakunda, bakiriya turabakunda. Fata agakoti keza kabaje. Wapi, kino ntabwo cyambera. Nje ndi bishop, nje ndi bishop. Nje ndi bishop. Bateye pasi, gura rino wagikenyera. Ambo. Bakunda. Ibi nangahe? Iryo yatumva kandi. Siri kunyongorera, nje sinarenza 2000. Najya yuko nayipangiye mu bukwe. Najya yuko nayipangiye mu bukwe. Nayo amapeti bashizeho. Najya yuko nayipangiye ubukwe. Shyira 500. 500 usiki nyemera nkwishe nigende ambo. Bayimbwira ukuntu Kuva rero bambara. yasabye, kuva rero yasabye. Bayimbwira ukuntu Zombi n'uyu nguyu turaguha 2500. Bayi ntabwo nuko bambara gasa. Mbese ukuntu nteshereza. Mbese twajya, ntabwo uri umusitari hano, ntariyo tuzajana mu bukwe. Umusitari, reba ukuntu wambaye bijanye na hano. Mwambike ndamwishyurira. Urebe ukuntu bijanye n'aka Mwambike kantu. ndamwishyurira. Abajura nto tubakundaga, abajura nto tubakundaga. Hajemo n'ibisambo, hajemo n'ibisambo. N'ibisambo bicagure. Okay, biri gutukamo cyane, ntabwo biri kwemera. Uyu muntu ndi kumusanga. Byatutsemo. Byatutsemo. Wabonye ariko. Turebe. Simwandika kandi njyewe uzareba. Kiriya wigenda, wigenda manza. Tugiye kwishyura rero. Manza, manza nyishura. Mwebwe muranyishura nyuma, uyu kamanza nyishura. Turakwishyura nyuma. Abasore ni ibisore. Musore, musore uraberewe. Uraberewe musore. Urampa ngahe? Urampa ngahe musore? Niba uri muri Yesu neza gumamo. Urampa ngahe? Urampa Niba uri muri Yesu neza neza. gumamo. Agakoti keza ngako gumamo. Bano bagiye kutwiba. Kangufunge, Bantu me kangufunge. bagiye. Kangufunge bose bose. Mwopfunga turebe. Dore ngabarado barenze. Babanisi kandi babanyuze. We ay kamana we, amakoti ganje. Sikoko mana yanje we, niri risigaye si. Bisamba business iki gihe nayisigaye iruhanyije ndakura. Ayiwe. Oh. Ryakota uko nari nashimyemo niryo bajanye, bansigiye igihwerahwere we. Iki kintu sunda kimaze iki? Nandi apfa kuja ndacambara nubwo nahombye. Gusa ndamuri iki.